Ikiciro cy'ambere cy'umushinga wo kubaka mudugudu w'icyitegererezo ku rwego rw'akarere ka Gasabo kigizwe n'inzu 15 imwe igiye irimo enye zifite agaciro ka miliyoni 35 z'amafaranga y'u Rwanda zizubakwa kuri hektari 9 n'igice kimwe ahitwa Rudakabukirwa mu murenge wa Gikomero. Ikiciro cy'ambere cy'umushinga kizasozwa muri Kamena umwaka utaha, hakurikiraho ikindi kigizwe n'inzu z'amagorofa ageretse rimwe. Nyuma yo gutangiza uyu mudugudu w'icyitegererezo, abaturage bagaragaje ko bafite akanyamuneza kandi biteze byinshi kuri uyu mudugudu w'icyitegererezo. Bishimye. Mudushimire Perezida wa Repubulika muti warakoze urimo kutugezaho iterambere. Kuba leta yadutekerejeho ikaduha uno mudugudu w'icyitegererezo ni ibintu bishimishije buri muturage wese wo mu murenge wa Gikomero, kuko hari inyungu nyinshi turimo tubonamo. Nkanjye ntiyumanegeka hariya ureba hano hakurya hano hegamye ku manga. Umudugudu nigeze no kuwusaba baragumya bagenda banderega, kuko ahantu ntuye ni habi haratenguka hapfuye muri rugo ahubwo imvura iransize. Ubwo rero bavuze ati imidugudu biranabyumvishijeho, numvishe nishimye cyane. Umuyobozi w'akarere ka Gasabo Steven Rwamurangwa avuga ko abazatuzwa muri uyu mudugudu batoranywa abaturage babigizemo uruhare. Abo tuzatuza twe na bari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe batishoboye, batuye mu manegeka, batuye mu bishanga, batuye ahantu hadashobotse n'abadafite aho batuye birumvikana, ariko cyane cyane abari muri ariya manegeka no mu bishanga, ku buryo bigira ingaruka zitari nziza ku buzima bwabo n'ibyo batunze. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ushinzwe iterambere Vincent Munyeshyaka watangije ku mugaragaro uyu mushinga, yasabye ubufatanye bwa buri wese mu bikorwa byose bijyanye no guharanira ko Umunyarwanda atura neza kandi heza. Inzu zose z'uyu mudugudu zizubakwa n'urwego rw'inkeragutabara, zikazarangira zitwaye miliyari zisaga 2 z'amafaranga y'u Rwanda. Uretse uyu mudugudu wa Rudakabukirwa mu karere ka Gasabo, hateganyijwe undi wa Gishaka uzubakwa mu murenge wa Bumbogo. Dominique Nyombayire, Televiziyo y'u Rwanda, i Kigali.